nsuhuze abanyarwanda aho bari hose, abanyarwanda cyane cyane badukurikira. Hari abanyarwanda bari mu gihugu, abanyarwanda bari mu bihugu bya Afurika, abanyarwanda bari mu bihugu by'u Burayi, za Aziya, za Amerika n'ahandi hose. Nanasuhuza cyane cyane inshuti zacu imberakuri aho ziri hose, ndetse n'abandi bakunda ishyaka ryacu kandi badukurikira. Njye mugirane ikiganiro muri kuganira. Ni perezida w'ishyaka PS imberakuri Mwizerwa Silva. Harashize igihe kinini cyane tutaganira ariko tuhurira ku mbuga cyane cyane, ariko abambonaga ijwi cyangwa se video byari bisa naho byari bimaze igihe, ariko atari ukubera kubanga cyangwa se kubirengagiza, ahubwo ari imirimo myinshi cyane cyane igendanye n'urugamba rwa demokarasi twiyemeje, bigatuma umuntu aba yariyahugiyemo n'ibi bihe, bigakubitaniramo rero n'igihe cya COVID. Twari tumaze igihe abantu basa naho bari mu rugo, ariko ubu bisa naho biri kugenda bijya ku murongo, bityo bituma dufata ingamba zo kuvuga zituti dukomeze tuganire, twegerane, abo duhura duhure, abo tubonana tubonane, ndetse haba ku maso ndetse no kumva ijwi rya buri muntu aho ari. Guhera ejo rero insanganyamatsiko turi buganireho cyangwa se ni nk'ubutumwa benshi bagiye bampa, nagiye mbibona ku mbuga nkoranyambaga, harimo abantu banyitabaje ari abanyandikiye SMS, haba ku matelefoni ndetse no ku mbuga, bati Bwana Mwizerwa, ahantu uri utumariye iki, cyane ku mukunzi wacu bita Karasira Aimable, ko twari dusanzwe tuzi ko utabariza Abanyarwanda, twari dusanzwe tuzi ko uvugira Abanyarwanda bari mu kaga. Kubera iki nta kintu wigeze uvuga kuri Karasira Aimable? Mu by'ukuri rero ibyo bintu naraye mbibonye nimugoroba, kuko ejo ntago nigeze mboneka, hari imirimo nari ndimo, n'ubu ngubu nibwo nari nkiboneka. Murabona ko nanambaye nk'umuntu usa naho yari ari mu rugendo, nibwo nari mbonetse, bituma mvuga nti ikibazo cy'abantu bansabye, reka nihutire kujya kureba uko bimeze, bituma mbasha kugera aho umuvandimwe wanyu cyangwa se inshuti yacu twese Karasira Aimable ari, bituma ngera mu rugo iwe kureba uko ibye bihagaze. Naje gukurikira neza rero cyane, ari nimugoroba ndetse na mu gitondo mbona abantu benshi baragiye bamutabariza, bavuga bati Karasira Aimable yaburiwe irengero, Karasira Aimable yarashimuswe. Iki rero ni ikibazo koko kiri mu Rwanda, ntago tubihakana yuko abantu baburirwa irengero, ndetse hari abamaze imyaka myinshi, ngira ngo hari abo bita ba Shyirambere Dominique, bari abarwanashyaka bacu ba James Ngirente n'abandi benshi cyane baburiwe irengero, kugeza na n'ubu tukaba twarababuze burundu. Rwose nashimira cyane abantu bagize uruhare rwo kuvuga tuti tubuze Karasira ku murongo, reka dutangire dutabaze. Abo nabashimira, ariko impungenge zabo zikaba zifite ishingiro, kubera ko kubura koko ku murongo haba isaha imwe cyangwa ebyiri ndetse n'iminota, kubera amateka y'iki gihugu cyacu n'abantu bagenda babura, bituma abantu bo kubagira impungenge. Ibyo bintu rero nanjye nakagombye kuba naragize ikintu mbivugaho, ariko akenshi ngiye mu kugira ngo ngire ikintu ntangaza cyane nk'umuntu uri kuri tere, nirinda guhita nirukanka ngo ndavuga ibintu ibi n'ibi, ndabyemeza cyane ko mba mfite ubushobozi bwo kuba nagera ahantu icyo gikorwa cyabereye, bityo kugira ngo nzatangaze ikintu naba nzi, kuko ushobora kuva mu kanaka yabuze kandi atabuze, ugasanga inzego turimo za leta zirakwirukankaho ngo watangaje ibihuha, ngira ngo murabizi yuko ayo mategeko ariho kuvuga ngo dutangaza ibihuha ngo bigamije mu kwangisha ubutegetsi abaturage, bityo rero ugasanga ndakurikiranwa mu nkiko.
abantu rero bari i Burayi, za Amerika na hehe, ko bafite ubwo buryo bashobora kugira izo mpungenge bakabitangaza mbere, ariko bitandukanye nanjye wabitangaza mbere kugira ngo ntaza kugwa mu uyu mutego. Hari ikintu dushobora twebwe tuba dutekereza, cyane cyane nk'abantu bari aha ngaha, ushobora gutangaza icyo kintu, ayo makuru utahagazeho, ari ikintu, ari bimwe tuvuga ngo ni ikibuye gihiritswe n'intore. Intore za FPR zishobora kuza zigahirika icyo kibuye, kuko ziti kanaka yabuze, Karasira yabuze, Karasira yapfuye, Karasira yagize gute, Mwizerwa nkiruka nk'uko nkajya gukora amatangazo nti Karasira yapfuye kandi ntabihagazeho, Karasira byagenze gutya kandi ntabihagazeho, ejo ugasanga ndabikurikiranwe. Ari byo koko nanjye nababwiraga yuko ibyo bintu bitangwa amahoro. Mu by'ukuri rero naje gusoma inyandiko nyinshi zaciye ku mbuga za WhatsApp n'ama Facebook, ariko birambabaza cyane. Harimo Abanyarwanda benshi babifashe uko bitari, bati Mwizerwa nta bandi atabariza nabo mu ishyaka PS Imberakuri, kuki atatabarije Karasira? Ariko Mwizerwa abavuga ababa ababo gusa. Ariko nagira ngo mbabwire, mbahe n'ingero, musure cyane cyane urubuga rwacu YouTube channel yanjye y'Ukuri Ganza. Ukuri Ganza igiye iriho abantu benshi, iriho amakuru menshi ku bantu bagenda baranga baburirwa irengero, abakubitwa, abagize gute. Musure urubuga rwanjye rwa Facebook, aho ngaho niho nisanzura, niryo tangazamakuru ryanjye, kuko mpatangariza ikintu ku kindi, kandi mujye munaganira munamenya ukuri kw'ishyaka ryacu, kw'ishyaka ry'Abanyarwanda, ishyaka rya PS Imberakuri. Twebwe ntabwo dutangaza ikintu dushingiye ngo umuntu ni uwacu, uwo wese turamutabariza, ibyago arimo byose tukabivuga kandi tukabitangaza uko biri. Bose mwihangane, ntimukadufate uko tutari. Twebwe twiyemeje guhaguruka kugira ngo dutabarize Abanyarwanda. Ntago tuyobewe ko Abanyarwanda benshi bari mu kaga, kandi ntituyobewe yuko hari Abanyarwanda badushyigikiye batanavuga. Abarengana bose baba ari abacu, abatarengana ni abaturenganya, abatarengana ni abatubeshyera, abatarengana ni abadufata uko tutari. Ariko imvugo zacu zose ni imvugo z'urukundo, ni imvugo z'ubutabera, ni imvugo zitabariza Abanyarwanda aho bari hose, haba ari mu magereza, haba ari mu tusho tunyuranye twose, haba ari kwa abari kwamburwa ibyabo ku ngufu, abari gusenyerwa, ndetse na ba bandi bahabwa imishahara y'intica ntikize, akarengana kariho kose. Kuko kugira ngo ube umunyapolitike nyawe uhamye, ikintu cya mbere ugomba kuba wahagurukiye ni ukurwanya akarengane. Akarengane rero ntikagira umupaka, akarengane igihe kaje ku muntu uwo ari we wose, ugomba kugatangaza uko kari kandi ukakavuga uko kuri. Mu by'ukuri rero ntabwo Mwizerwa nahagurukiye kugira ngo ndenganye cyangwa mvuge ikinyoma n'uzababwira bati Mwizerwa ni iki n'iki, muzabanze muganire nawe, muganire n'abandi, kandi munakore n'ubusesenguzi n'ubugororangingo. Mu by'ukuri rero ubuto bwanjye uko ngana kose n'ubushobozi bwanjye, nahagurukiye kugira ngo ntabare Abanyarwanda, fatanye nabo, twese dushyire hamwe, dufatanye kugira ngo turwanye igitugu, twimike demokarasi, demokarasi ishingiye ku kuri, demokarasi ishingiye ku rukundo, demokarasi ishingiye ku butabera, demokarasi ishingiye ku murimo, kugira ngo Abanyarwanda bose bagire umurimo, babone ikibatunga. Kuko mu by'ukuri imirimo igihe yihariwe n'abantu bakeya, igihe imirimo yihariwe n'abantu bamwe, ni kwa kubura demokarasi, kubera ko n'ubundi mudafite demokarasi ibintu bizatwarwa n'abafite imbaraga, bityo abanyantege nke baba ariho baharenganira. Kandi murabizi neza yuko abanyantege nke mu gihugu ni abakene, kandi u Rwanda rwacu abakene ni benshi cyane. Bityo kugira ngo tuzakirire hamwe twese, nuko tuzahagurukira rimwe.
tugaharanira uburenganzira bwacu kugira ngo tubashe kugera ku ibyo ngibyo byose twifuza. Abanyarwanda n'abanyarwandakazi, ndumva nari mbahaye incamake yo kugira ngo mwumve icyo tugamije. Mu by'ukuri rero nakomeza nshimira abantu cyane cyane badutabariza kandi baduhora hafi, muragahorana uwo murava kandi ho kumujye muduhora hafi. Ariko nanone ikindi kintu numva nabasaba nanabifuriza ari nacyo nanavuzeho, cya kindi duhanganye nawe ahirika ikibuye tukakirukanka inyuma, tugomba kubanza kureba amakuru dutanga uko ameze. Kuko ushobora gutanga amakuru uri n'umuntu wenda ufite igihagararo mu rwego mpuzamahanga kandi gikomeye, ugasanga utanze ikinyoma, bityo wa wundi waguhirikiye ikinyoma akajya agenda yirukanka isi yose avuga ati ntureba kananga ko bino yavuze nabyo byari ibinyoma. Aratubeshyera rwose. Ibyo rero ni mu by'ukuri niyo mpamvu tuba tugomba kumenya ibyo tuvuga, tukamenya n'igihe tubivugira, ariko tutaba twamenyamo amakuru tugashyiramo agateganyo, tugashyiramo ya mvuga ivuga iti turakeka ko kanaka bishobora kuba byagenze gutya, mushakishe tuzamenya amakuru nyuma, ariko ntuze uhita wemeza. Ubwo rero mu by'ukuri nicyo nanjye nakoze mu kanya gato, mu minota itarenze nka 15 ishize nanyarukiye kwa Karasira Aimable mu rugo rwe. Ariko mbere y'uko njyayo gato nari nabanjije kubaza amakuru, menya yuko amakuru ya Karasira yose uko ameze. Ibyo maze kubimenya nabibwiye umuntu yahumurije abantu gake, arababwira ati arahari, ariko mu by'ukuri wenda abantu ntibabimenye ngo babifate nk'ukuri, ariko njyewe niyo mpamvu naje no mu isura yanjye no mu ishusho yanjye kugira ngo